reka kino kintu gisobanure neza ndimo rukoso nta niwe nshaka kubona rimwe nta nawe n'umunyamakuru in particular abahanzi n'abantu bafata ibintu tuba muri sosiyete bakabishyira mu ndirimbo bagahanga ni ukuvuga ngo rero ashobora kwicara gutya akavuga ati kino kintu kirabangamye cyangwa ndabona kibangamye hari uburyo nshobora kugikora igihangano kikaba cyahinduye imyumvire y'abantu. Kubashimira kuba muri gukurikira ibiganiro by'inyarwanda tv.inyarwanda.com muri rusange. Uyu munsi rero hari abantu benshi bari bamaze iminsi bafite ibibazo bari kwibaza bitewe n'amakuru bari kugenda babona ku mbuga nkoranyambaga ajyanye n'abahanzi bamwe na bamwe bari muri Demen baba bari gukora abamaze iminsi badakora. Hari ibibazo byinshi abakunzi ba Demen n'abakunzi b'abahanzi ba Demen muri rusange bari bari kwibaza. Twageze kuri Demen nyirizina kugira ngo tumenye ngo ibibazo birahari koko nimba bihise birateganya gukemuka ryari. Uyu nguyu turi kumwe ni umwe mu barebera inyungu za Demen muri rusange, ni manager Aristide. Manager Aristide, turakwakiriye. Murakoze cyane. Hari amakuru menshi amaze iminsi avugwa cyane kuri Demen ko ibintu bitameze neza. Hari abahanzi bamwe bakora abandi bakore bakaba basinziriye, bimeze gute? Biraza kunsaba kumenya abakora n'abahe abadakora n'abahe kugira ngo abahanzi ngo muri gukorera indirimbo ugasanga umuhanzi wo muri Demen asohoye indirimbo ya mbere, asohoye iya kabiri, ari umuhanzi utarasohora indirimbo. Sinzi aho muhereye muvuga, wenda bigatiye muri ibihe bya covid amaze gusohoka indirimbo 3. iya mbere yasohotse yari collabo, iya kabiri yari collabo, iya mbere yari nk'abahanzi babiri, iya kabiri irimo abahanzi bose, iya gatatu ni iya Marina. Hagiye gusohoka kimwe gitaha azasohoka ya Mbanda, igikurikiraho asohoka iya Queen. Rero sinzi ukuntu mwe muyimezira, ikibazo nyamusugambe nkibonye sinzi ukuntu mwe muyimezira. Ni ukuvuga ngo abahanzi dufite ntago bangana. Dufite Queen Cha, dufite Marina, dufite Kevin Mbanda. Queen Cha n'umuhanzi mukuru umaze gukora ibikorwa byinshi bigaragara. Marina ari munsi ye. Kevin Mbanda we ni umwana ugitangira. Bivuze ngo Queen Cha igikorwa afite imwemerera kuba Marina afite indirimbo 2 we nta nimwe asohora bitewe n'ibikorwa afite n'imyaka bari mu muziki. Cyo kimwe nuko na Queen Cha Mbanda ashobora gusohora indirimbo 3 Queen Cha ntayasohora bitewe na gap iri hagati yabo. So rero ntabwo ari gutyo tubibara, ntabwo nimukumve ko n'imbanza bari muri level umwe agomba gusohora indirimbo n'undi akayisohora no bose babona gusohora amatwi twatangira. Oya bitega na strategy twe turiga ikibuga investment kwigomba kugenda sense tuzi ngo uyu ngo ashaka gusohora indirimbo 2 uyu ngo nta kireme kigiye cyangwa ngo akende indirimbo 3 cyangwa akende indirimbo imeze gutyo. Kimwe nuko umuntu asohora indirimbo y'umuntu umwe ikaba nta video ifite undi ifite video. Twe turiga twarega ikintu gikenewe, ntago tugendera ngo kwa ko ngo rero ngo tutahanze 3 ihana ngo nitore ndimo byiza umuhanzi umuntu atasora ngo anabibona nabi. No, ni amafaranga bashyira mu hanze, amafaranga burya bajyamo kuko twakoze n'inyungu y'uburyo azagaruka. So ntago nyembibona mwe mubibona mwe uko mubyumva, ariko natwe abantu baba bafite abahanzi mu biganza tureba isoko twiga ikibuga ndetse ariko tukabona amafaranga kandi isoko ibonamo. Akenshi ibibazo biva mu itangazamakuru bibageraho ntago n'ubundi ariho biba byahiriye bihera mu bafana. Umufana akavuga ati ejo bundi hasohotse indirimbo iyi, ejo bundi hasohotse iyindi ye, nakoze 2 undi atarakora, bari muri rep imwe. Ibyo bisobanuye iki? Twe nk'abanyamakuru tukaba nk'ikiraro kugira ngo icyo kibazo kibagereho mu gihe na wa muntu ukurikirana abahanzi ba Demen muri rusange cyangwa ukunda umuziki akibone nari navuga ati ikintu nibashije bimeze gute, ariko ndakeka ko hari wenda bisobanutse. Wenda icyo nakongeraho sinzi abantu babirebye ko babirebye, ariko nta muhanzi wacu wasohora indirimbo 2 undi atarasohora iyindi. Wenda ndavuga kuri Queen Cha cyane na Marina ko Kevin Mbanda we n'umwana ugitangira. So reba banayisobanukirwa wenda sometimes and detail batasobanukirwa ko sakazi cyabo. Hari iyo uzanye umuhanzi mushyashya mu kibuga, hari uburyo ubanza kwiga isoko. Aba ari umuhanzi mushyashya n'ubuzi ngo kandi umuhanzi wa expecting ko ugomba kumumurikira abantu bakamwakira. So icyo gihe ni nkiza n'indi ko byose ku kibuga mu kibuga cya ku isoko
uranza ukamenya niba hari Colgate yazari zihari zimeze zite, zigurwa ngahe, eske zitesinga gute umuntu ari kuzikoresha. Twe noneho sasa cyo tuye kwa Colgate hari zindi zihari, ni iki kintu ugomba gukora kugira ngo iyo Colgate nigira ku isoko abantu bayigure, bareke za zindi bari basanzwe bamenyereye, ahubwo noneho bayigure. Exactement. No ni kimwe n'umuhanzi rero. Iyo umuhanzi umuzanye nawe upfa kuzagusa ngo nuko ufite video, ufite n'uko video ngo tumukore indi mutugiye gutyo. No banza wige neza umenye ngo urya aririmbamo ese ashoboye iki, urya agaragaramo twamu brandinga gute. Ibyo rero ni inyigo sibiko igomba kubanza gukorwa kuko igiti kigorwa kiri gitoya. Ikindi kintu bagomba kumenya empathy y'abantu bwa mbere niyo bahorana mu mitwe yabo. Bivuze ngo ntabwo byo twasubikore tuziye twumva atari kuziko bya bintu cyari gucamo yitwa gutya twanye tukoremo agezemo hagati. Ibyo ni ibintu bikorwa mbere yo launching umuhanzi cyane ko bagiye gushyirwamo amafaranga kandi ari umuhanzi twikesha ashaka kwinjiza amafaranga natwe. Twe twanje kumwiga gukora inyigo y'ikibuga kwanza, dusohoye indirimbo nkeya ziri muri style zitandukanye n'ubukurikirana za mbanda kugira ngo turebe abantu baramwakira ni style ari bukore abantu bakamwakiramo cyane bakamukunda. So by now twamaze kumenya neza ibyo mbanda tugomba kumucuzamo n'ibyo agomba gukora abantu bamukundira ndetse banagura. So from now on ari indirimbo ye turi gushutinga igomba gusohoka gitaha. Bivuze ngo koko ubu noneho tuzi what's going on, what we are supposed to do. Ubu noneho ni mbana nagiye gutangira ku indirimbo mu buryo buri hegeye mu kabisa. Yes. Yeah. Ariko kucyariyana na Marina nta muntu ugiye gukora indirimbo ebyiri ndasasohora indirimbo. Buri munyamakuru n'abandi barakurikirana barebe kabisa. Kimwe mu bibazo nyirizina byatumye tuza kugira ngo tubanze tukuvugishe nkawe nk'umuntu ureberera inyungu za Demene muri rusange ni ikibazo cya Marina. Hari irushanwa ririmo riraba mu gihugu, Marina ririmo, abantu baramutora agenda aba selection mu byiciro bitandukanye, ariko nka management ye mukavuga ko iryo rushanwa ataririmo. Bigenda gute? Harimo ikihe kibazo? Ikibazo wenda mwaragiranye hagati yanyu n'iyo company itegurira iyo rushanwa wenda byaratangiye mwarabyemeranyije cyangwa kuva na mbere byatangira ntago yarari. Cyambere cyo iyo company itegura sinyize yari exactement ntago yigeze yegera ubuyobozi bwa Demene. Ari ubuyobozi bwa Demene ntabyo bizi ko Marina ari muri The Next Pop Star. Nari Marina nawe ubwe nawe ntabyo azi. Bivuze ngo ngiye nicaye nkareba hari izindi nyungu bazifitemo wenda sindi bijya muri detail cyane nabikurikiranya byo nabikurikiranyemo n'indi muri detail cyane ariko ku kintu cyo nabatangariza wenda badukurikiranye ntago Marina ari muri The Next Pop Star. Ni nayo mpamvu mukigeze mubona na rimwe Demene ifatiye mbere ngo imushyikire isaba abantu kumutora bino bikore campaign nawe ubwe ku giti cye kugira ngo mushyikirana na social media ziwe ntabyo mugeze mubona. So bayaza nibaza n'ukuntu umuntu ava mu kizo kimwe akajya mu kindi naramutse ngo afite amanota makeya sinzi ukuntu nyine yavuye mu kizo kimwe akajya mu kindi nacyo ni ikintu cyayitangaza icyo mvuga ko nyine abantu bari kwikora hari izindi nyungu bayifitemo runaka wenda bizara uburyo izina rye rifasha kugira ngo ibintu byabo bimenyekane mu bundi buryo n'iki byose. Ni cyo niba navugaho ntago Marina ari muri The Next Pop Star nibyo ngibyo nta bindi. Ni icyo ari Marina waba wariswemo gushyirwa muri iriya rushanwa ataririmo kandi iriya rushanwa akaba ari rushanwa numva ko rifite amafaranga, agaciro k'amafaranga ari hejuru y'ibindi bihembo byajyaga bitangwa mu muziki hano mu Rwanda tumenyereye. Numvise ko ngira ngo ni hafi miliyoni 50 zagumaguma turazi ko zatangaga miliyoni 20 kubera iki baba baramuhisemo bakamushyira muri iryo rushanwa afitemo n'amahirwe menshi yo kuba yatwara ry'amafaranga angana gutyo aho kugira ngo bahitemo n'abandi. Ari uburyo twebwe nka team ya Demene tubibonamo rimwe na rimwe umuhanzi burya ni igicuruzwa nawe riba ari nk'iki dufashe mu ntoki igiye kwegameneka. Rimwe na rimwe rero twe ntabwo tureba ngo irushanwa rifite ibihembo binini amafaranga 50. By the way ntabwo ndishobora gukora 50. Twe tureba irushanwa rifite izihe critère ese etike yaryo imeze ite ushobora kujya mu irushanwa ngo ni 50 ariko ukarivamo brand ya hanze ipfuye yose irangiye. Twebwe rero ntabwo tugendera ku ntuze ntabwo tugendera ku mafaranga ngo ni 50 miliyoni.
ahubwo tureba ni akahe kamaro riri bugire umuhanzi wacu, biramufasha iki muri kariyeri yiwe, eske rirasiga imaje ye igeze hehe. Ni ibyo byose tureba twe dutaye kurusha amafaranga. Iyo biza kuba ari ibintu bimufitiye inyungu tubona ko rimufashe gushinga kariyeri yiwe yakaba arimo, ariko kuri twe ntabwo turi amafaranga guseba kwitabira conditions zirushanwa, ni bande bagomba kugitabira, eske rikorwa mu buryo. Ni ibyo twe tureba tukabasha guhitamo umuhanzi yajya mu mwanya yarijyamo n'abantu bamureberera. Mu Rwanda ntabwo dufite lebo nyinshi zimanaginga abahanzi zifasha abahanzi umuziki wabo. The Men ni imwe muri lebo zikomeye mu Rwanda zifasha abahanzi mu bijyanye na music. Kari company ikomeye kubera iki mutakoze nka press conference cyangwa ngo mwandike ibaruwa mushyiraho na kashe mushyire mu itangazamakuru mumenyesha abantu bose ko Marina atari muri iriya rushanwa? Ko nkeka ko aribwo byari kugira ireme kurusha kubivuga gusa. Umuziki muri business dukora habamo ibintu byinshi cyane. Rimwe umuntu arabyuka akagutuka, ubundi umuntu akabyuka akakubeshyira, ubundi umuntu akabyuka agahimba. So ntabwo akazi dukora, business dukora habamo rumors nyinshi cyane, uburyo buri kintu cyose kigiye ugiye attention utayibonera umwanya. Sinumva ukuntu abantu baramutse bagashyira umuntu mu ikanisa ririmo, tugomba gufasha umwanya tukajya gutegura press conference tugamagaza kugira ngo tubone icyo atarimo. Kubera iki uwo mwanya no kubera tutawuta ku bindi bintu bidufitiye akamaro byo gufokasingaho. Nk'ubuyobozi bwa The Men rero ntabwo twumva impamvu cyangwa ntabwo twabonaga impamvu yo kuvuga ngo kapitiye press conference ikintu umuntu abyutse agakora. Eske n'umunsi ukurikiyeho ni hafi undi muntu akabikora, eske nabyo tuzayifatira umwanya tufate press conference. Press conference ikora ya kintu ushaka kugeza ku bafatanyabikorwa batari abanyamakuru, ushaka kubimenyesha mu buryo buri official. Burya rero nta kamaro kayo twumvaga, ntabwo ari ntwaye agaciro cyane. Dufite ibindi bintu turi gukora bifite agaciro abahanzi bacu, bifite n'agaciro n'abo twita abagenerwabikorwa. Wenda place yari kugora, ariko nkanjye ku giti cyanjye numva kwandika urupapuro ugasinyaho ugateraho kashe nk'umuyobozi wa The Men ugashyira ku mbuga nkoranyambaga za The Men cyangwa no mu banyamakuru muziranye bakabisangiza n'abandi, byari kuba ari uburyo buboroheye kandi butambutse ubutumwa bwa nyabwo bwemeza ko koko Marina atari muri iriya rushanwa. Abantu benshi nibyo bibaza bavuga bati ko ubuyobozi bwa The Men buvuga ko umuhanzi wabo atarimo, bukaba butabitangaza nk'official kandi ari company ifite kashe, ifite management, ifite ibintu byose, kubera iki batashyize hanze itangazo? Ndongera mbisubiremo, The Men company nini ifite abahanzi batatu bagomba bakorerwa ibikorwa mu buryo bareberwa inyungu, bagomba gukorerwa ibikorwa mu buryo buhoraho. Ikindi na company entertainment dufite akazi kenshi tugomba gukora, dufite abahanzi tugomba kwitaho. Iyo attention twasanze tutayigomba abantu bategura The Next Pop kubera ko ngira ngo banabikoze ariko bagamije by the way bakoze icyo bagamije. So gushyitanga itangazo dushyira hanze ni iri gikorwa kirebana na The Men, cyangwa icyo umuntu yateguye cyose akakigeza ku buyobozi bwa The Men, guhitamo wenda kuvuga kucya provinga cyangwa tukacyanga, aho niho twayitangaza. Ariko iyo umuntu yifasha akakora ibintu nk'ibyo ngibyo, nagerageje kubisingaho abantu bategura iriya rushanwa turavugana, ariko numva baratanga ubusobanuro budasobanutse, ibintu bimwe barabihakana ibindi ntibabihakana. So ntanga koko bitewe n'umwanya dufite mutoya, bitewe n'ibintu bigiyemo bifite akamaro, turabireka tubireke cyane ko ari umuhanzi ubwe ntabyazi, ntazi n'impamvu arimo. Aragira amanota make ngo bamuterera amanota make, tukisanga ari mu kindi cyiciro, ukibaza ibintu ni ibiki. Gusa ndashimira abanyamakuru bageze kumamagara bambaza, abampamagaye bose nababwiye ko gahunda imeze, navuze ko umuhanzi wacu ari muri The Next Pop kugira ngo wanabyanditse ngira ngo so rero abakurikirana imbuga nkoranyambaga, abakurikirana ibinyamakuru byandika byose bose barabizi, ndetse n'ibisakaza amajwi byose abanyamakuru bagiye kuvuga ko atari muri The Next Pop. Biramutse bibaye ngombwa ko kiriya rushanwa hagiye gukana bakamusinyira iyo sheke y'izo miliyoni 50 nimba koko ariyo uwa mbere azatwara, ntabwo mwayemera nka The Men kubera ko mutemeraga ko arimo? Sinzi kimi yabona gaheze ukuntu ihagaze. Frankly speaking,
ariko se waje bw'amafaranga gute umuntu utari mu irushanwa nyibaza ese twafata uvuga ko atari mu irushanwa wavuze kuva ritangira ko atari mu irushanwa ukamuha amafaranga buriya bo bafite impamvu mugomba kuvuga ko atarimo ariko we bakaguma karimo kandi bakaguma batuma n'abantu bamutora hari igihe finale ashobora guhita yegukana ririya rushanwa amagingo aya ngaya rimwe na rimwe nyabwiye twebwe nk'ubuyobozi bwa Demeni dukunda kubanza kureba ibintu aho bigana n'aho babiganisha tukayifatira umwanya neza ngira ngo mu gihe cyo kumuha iryo rushanwa bizaba indi step yagezweho ubwo igihe nabyo tuzayifatira indi mwanya turebe uburyo tugomba kubikoraho ariko pour le moment twe duhugiye mu bintu by'akamaro tugiye gukora ibihangano by'abahanzi bacu tugiye kukitinga standard yabo tugiye mu bidufitiye akamaro mwebwe mukunda ibihangano by'abahanzi ba Demeni natwe n'ibikorwa byacu muri rusange ubwo nibigera n'igihe cyo gutsindiza akaba yagera guhembwa ubwo igihe nabyo n'indi kesi zabizemo nabyo tuzagira uburyo tuyihenduringamo kiranga icyo mucyo kirasobanutse Marina aherutse gusohora indirimbo nshyashya isohora kosa bigaragara ko itakorewe mu Rwanda yaba igihe kinini n'ubundi arimo arakora izindi poroje hariya hakurya cyangwa yari poroje imwe yari yamujyana bon ari n'amabanga y'akazi rimwe na rimwe sinyankunda kujya muri detaye z'ibintu baba bakeneye kubimenya sinyankunda kujya muri detaye cyane z'ibintu turi gukora bitarajya hanze nk'ubuyobozi bwa Demeni dukunda kuvuga ibintu byageze hanze gusa icyo nababwira cyo ni uko muri Demeni dufite projet nyinshi cyane Marina personal afite projet nyinshi cyane of course hari ibindi bikorwa byagiye bikorwa kandi byiza se binarenze no kuyo muri kubona ubu ngira ngo mutwemerere tuzagenda tubitangaza uko bizajya biba byegereze bigenda gusohoka ku bijyanye n'indirimbo nshyashya ya Marina yitwa Urukoso yakoreye hanze hari bamwe mu bantu bagenda bayishyira mu majwi bavuga ko yabwiraga itangazamakuru hari abanyamakuru bagiranye ibibazo nawe bijyanye n'iki ngira ngo wenda niyamukoresha sisana mwagiye mubibona no mu baturage basanzwe byaba ari byo hari aho ihuriye n'itangazamakuru ryo hanze cyangwa mu Rwanda cyangwa indirimbo bisanzwe reka kino kintu gisobanure neza indirimbo Urukoso nta niwe n'itangazamakuru na rimwe nta nawe n'umunyamakuru in particular abahanzi ni abantu bafata ibintu tuba muri sosiyete bakabishyira mu ndirimbo bagahanga ni ukuvuga ngo rero ashobora kwicara gutya akavuga ati kino kintu kirabangamye cyangwa ndabona kibangamye hari uburyo nshobora kugikora igihangano kikaba cyahindura imyumvire y'abantu ni uburyo bikozemo abantu benshi mu kazi gatandukanye si n'umuziki gusa umucuruzi ihe hatandukanye ntakubona akakubonamo indi sura bitewe n'uko akubona n'ibyo ukora cyane cyane ko hari akazi dukora kadusaba gukora bimwe bitewe n'akazi dukora ariko atari ko personalite yacu imeze so rero akenshi rero we yaringiye kuri iyo size ivuga uburyo abantu babonamo abandi bakabahindira bagahindura imaje bakabita abo batari bo bakahindura ibyo bitari byo bitwaje uko wabona mu kazi cyangwa uburyo wabonamo cyane cyane ukanavuga n'umuntu mutaranaganira mutaranabonana ibyo ni ibintu bibaye mu buzima ahantu hose abantu baravugwa abandi bakavuga abandi iyo ndirimbo rero yari message yavuze abantu yavugiye abantu ntabwo ari we ku giti cye yego nawe hari ibyagiye abana nabyo byinshi basanga abantu bitewe n'uko wenda babona mu mashusho cyangwa kuri stage ugasanga bamuhaye indi sura bamwambika indi sura ihabanye n'uwo ari we yavuye kuri stage atari mu kazi byose rero ni ibintu umuhanzi akusanyiriza hamwe akaba yabishyira mu gihangano ariko nta munyamakuru ugeze abwira nta n'umuntu in particular yadusinga iyo message ibyo ngibyo nabyo birasobanutse hari undi muhanzi wa Demeni waba uri hanze y'igihugu uretse Marina abandi barahari reka turabishyira ibanga ibyo ni ibanga ushobora gusanga wenda biba ari byiza umuziki wa Marina na Demeni no bitegure mu muziki wa Quinta bitegure umuziki wa Mbanda na Marina Forest ibikorwa ni byinshi reka turabishyira ibanga tujye tubashyikiriza nyine rimwe na rimwe byose ntitukabibabwire bajye biza batabizi uri gusoza nicyo wabwira abakunzi ba Demeni na muzika nyarwanda muri rusange abakunzi ba Demeni
ndakomeza amashimire mu izina rya Badrama, mu izina ry'abahanzi bacu bose turabashimira twigoye ku mutima kuva Demeni yatangira bagiye bayiba hafi n'ubu macyatubaye hafi murabitugaragariza turayibona uburyo indirimbo zacu zirebwa, uburyo ibitaramo bigikorwa babyitabiraga, uburyo bishimira abahanzi bacu. Turabashimira twigoye ku mutima, mwaduhaye amahirwe muratwumva, bigatuma agaciro, ariko turabizeza ko tuzajya tubatenguha, tubafitiye byinshi, dukomeje gukora cyane, abantu bacu bakomeje gukora cyane kugira ngo turebe ko tubahe ishema, duhe ishema abantu bakunda ibyo dukora muri rusange nka Demeni Music Label. Ku bakunzi b'umuziki nyarwanda ndabashimira nabo bakomeze badushyigikire, abahanzi b'abanyarwanda ni ababo, nta wundi uzava ahandi baze kubashyigikira, mukomeze mubakunde, mukunde ibyo dukora, mubishyigikire, ubishyize album hanze muyigure, ukoze igitaramo mukitabire, muri amavideo yacu, mutube hafi, mutube inyuma, mudusunike. Ngira ngo abahanzi baraberetse ko ubwo bari gukora cyane, baraberetse ko bashoboye, baberetse ko mubahaye support, bakora n'ibirenzeho, twese hamwe dufatanyije nta n'umwe uvuyemo, niko tuzagera kure kandi umuziki w'u Rwanda tukawamutsa n'imipaka. Ndakeka rero ibibazo benshi bari biga kuri Demeni byakemutse, n'ibitakemutse buriya hari bizamenyekana ubutaha nabwo tugaruke tubabaze. Ngira ngo twagushimira ashinzwe kuba witabiriye ubutumire bwacu. Murakoze namwe kubw'umwanya. Tunashimira n'abandi mukorana bose muri rusange. Iyi ngiyi yari Inyarwanda TV Ingenzi Patrick. Murakoze cyane.